Hello guys, welcome to our channel Nyurwa Family TV Show. Kwagarutse nanone ni wa mukobwa wanyu Josephine. Guess what? Sha maze igihe kinini cyane kingana n'ibyumweru bibiri ndwaye. Nari ndwaye, nari maze iminsi ndwaye grippe. Naragiye ndwara grippe kubera ubukonje. Noneho maze kurwara akubitaho n'ubukonje wacu yacu arakonje murabona iminwa yanjye yarahiye amazuru yarahiye urumva narahiye pe cyane noneho ndangije mbaho nza kuza gukira koroherwa ariko sha nari meze nabi cyane pe nari meze nabi ikintu cyonje cyose ari ikintu seseme ikintu cyose kiri kurura mu kanwa ntunzwe no kurya ibintu bishuhije bishushye ikibyayi amata ashyushye amazi ashyushye nkaba nateka n'utunuro nuro zishyushye urya ubugari bikivuye kuziko ibintu bishyushye gusa nibyo numvaga nyine narya naho ibintu birimo nk'akazuyaza numvaga wapi kera nabaga ndi gufiringa ubu ubusharire mu kanwa umva akubwiye ngo uyu munsi nifuje kubaganiriza nabonye ntareka kubaganiriza nafatishije telefone kamera yantengushye kamera yaciri gupfa ni kamera naguze mperavuga ku bya kamera ni akamanze nihanganishe no gusuza abantu bo kuri Nyurwa Family TV Show nizere ko mumeze neza aho muherereye hose abatameze neza mukomere mwihangane ibihe bihora bisimburana none biraba bimeze neza ejo bimeze nabi nta bihora biri byiza nta bihora ari bibi ariko ndizera neza ko Imana ibigenza neza nagize ikibazo cya kamera nagiye guhaha kamera kugura kamera none hongura kamera y'amafoto kandi nge nari nshaka ya video kubera kutabisobanukirwa ntago nabajije ariko ubu ngubu ndashima Imana na recordingaga nashira hari ya kamera nashira hari ya kamera nkaba naba ndamitse kamera hari ya nka recording iminota 10 yashira nkaba mbonye kera ihise yikupa ngakomeza nkakomeza nkavuga nkagira ngo muri kunyumva naho kera kamera yazimye kare yahagaze kare ariko ubu ngubu ni ukuri njye kujya nihangana nkoresha telefone uko muzajya mubona amashusho asa uko muzajya mubona bimeze muzajya mwihangana mu gihe mutari mwandangira aga kamera keza ko gukoresha vlog keza cyane ku bakunzi banyurwa Family TV Show ndabinginze uzi agakamera ko gukoresha vlog keza ugende uandike muri comment ukandike nurangiza nzarebe nge kukagura nzakagura kugira mujye mutubona bikwiriye biri kuri gahunda noneho n'amashusho asa neza nta kubivanga nababariraga inkuru nka zibara noneho nageza hagati ngahita nyoberwa kamera kwihagarika ngahita yahita ihagarara yatanyoberwa aho twari tugeze bikaba ngombwa ko bituma ntangira nk'abanyobiwe aho ngeze kandi iyo ndi muri mood ndi kubaganiriza ndavuga bya hatare ndavuga cyane ndabaganiriza mba nagiye muri mood umba meze neza ibintu byose bari sawa so undebere kuntu nananutse murabona kuntu amagufa yahagaze muri kubibona hano muri kubireba ndabibona kuntu amagufa hano yahagaze maze kunanuka cyane kubera ikibazo cya grippe sinzi niba harimo hari bamwe muri mwe mumeze nkanjye nk'iyo mwarwaye grippe sha umva yanciye intege ibihe byose nayirwaye ncika intege kubera kunanirwa kurya apeti gacika nkagenda nkananuka pe murebe mureba hose ukuntu mba nananutse
apeti gacika hagenda habura apeti hagenda hanirwa kurya urya neza ariko kubera imana ubumaze koroherwa dore amazuru yari yahiye iminwa ari bisebe gusa ariko ubu ndashima imana no kurimeze neza iwacu rero harakonje shaho iwacu harakonje cyane ku rwego cyane ariko harakonje hari sino hanze hameze nabi murabona nubwo nambaye isengere ariko mukanya nge gukubitamo ikoti gukubitamo ipantaro nambaye boot nge hanze gukura sino hanze ndashaka kubereka byose uko bimeze noneho murebe ukuntu iwacu twagowe hari umuyaga mwinshi cyane turi gukingura urugi umva hari umuyaga mwinshi cyane turi gukingura urugi umuyaga ukazi wirukira mu nzu ni ubukonje bwinshi buriya n'ubu ngubu nuko ndi mu nzu ego nuko ndi mu nzu yo bisaba ndi hanze nta bisenga na yambarishwa harakonje pe yahita inyica isengera ahita impa mama yahita inyica ariko ngiye kujya gukuraho sino nimva no kwikuraho ndaza mbaganirize none ikibazo gihari sino yaraguye igwa ndi mu kazi nkora ijoro none higwa ntanaguze ama gloves na gloves mfite pe ni ukuri ngiye gukoresha intoki zanjye na gloves mfite cyakora butu ndapfa kwambara butu nambara ikikoti kirekire nyine gishyushye mfite kujya kuyikuraho nambara igipantaro gishyushye mfite kujya kuyikuraho ariko nta gloves ni nkonja ndayanza niruka nongere nsubire mu nzu nimara gufata agashyuhe niruka nongere nyikureho ndayikuraho vuba turaba turi kumwe nimucikwe sibyo hasa nabi umuyaga hasa nabi pe hasa nabi cyane n'ukuri ariko bizaba bigenda neza ikintu cyo gihe cyayo ni igihe cyo kugwa ni igihe cyayo ubu ngubu niyambarishijwe iki ikabutura ubu ngubu niyambarishijwe ikabutura ariko mukangiye gukoma igipantaro n'igikoti ubundi mukurikire tube turi kumwe sibyo ubu ngubu ngiye kwambara jaketi murabibona amaze kwambara jaketi ngiye kwambara amasogisi nindangiza nambare na butu ngiye gukuraho snow harakonje bimwe rya hatari izi ni sokisi ubundi mfunge ubundi mfunge abari sawa ubundi nkureho snow muri kureba ubundi nikwije ndaje mbereke hose outfit zanjye zikomeze uko nambaye byose muragenda mubibona mukurikire guys ubu ngubu rero ndagiye ngiye gufata ngiye gukuraho snow murabibona igitiyo ndagifite ngiye gusohoka ngiye gukuraho snow harakonje murabona ko nta na gloves nambaye harakonje pe harakonje bimwe bya hatari guys muri kubireba reba hani ku muryango muri kubibona dore igitiyo butu nambaye n'intose dore hakurya ku ntu hameze ku muhanda dore n'umuryango wanjye urabibona ku muryango murebe imodoka murebe imodoka sino wihari mu ndebere mu muryango wanjye ukuntu sino wingana undebere sino yose ejo wamenya ko nigeze nyikuraho iyi sino yose ingana utya wamenya ko nigeze nyikuraho close kubwira abana ngo bakinge ko kumva harakabije hasa nabi mana yanjye hasa nabi cyane mundebere
kuraba kucitse. Zirachitse, guys. Zirachitse, we. Ure kuna tukurishi, kubera imbeho, dore. Intoki zarenzemo amaraso, murebye. Ure kuna intoki zisa, kubera hanze. Nakonje, nakubiswe, murebye neza. Amaraso yahagaze, murebye. Maze gukora muri snow hateye ubwoba tacyo mbijeje hateye ubwoba harakonje mu ndebere amaraso yahagaze n'ukuri kw'Imana Deva amaraso yahagaze kubera snow hateye ubwoba hameze nabi sinjye urose mvuye yo reba ku koti ryanjye kuntu hameze reba yose ni snow nabyambariye nambaye ibintu bishyushye iri koti gusa ntango filo nashizemo ikindi nibagiwe gushira agapfukamunwa ku munwa kugira imbe itanyica ariko nabera harakonje pe harakonje cyane hateye ubwoba mbere sahantu nkuyeho nkuyose no ku muryango no ku tuesikariye dutatu gusa no kuri stairs itatu gusa bita mbeti ndembi kita mbivamo nanafunze ikoti koko wewe tori nanarifunze nti kugira ngo hatagira akantu na gatoya
ngira ndahakana na gatoya kangeraho kimbeho ubuntu uzabyari binyishye neza neza ubukonje bwari bwose ariko tuvuye amahoro dukubiye ku muryango ku buryo ki niyo wasohoka utahita uhagwa nyine ugiye kureba nk'impapuro ko muri mailbox ariko nyine buriya ni no gukora ubusa kubera ko mukanya hagiye kugwa indi snow ya danje kandi nubundi iracyagwa simberetse mu muhanda simberetse k'imodoka ziri kugenda imwe n'imwe ariko nayo umva nibigiye gukata ibumoso urakata iburyo kubera kunyerera ari kunyerera cyane cyane ibintu by'akazi byahagaze ibintu by'amashuri y'abana yahagaze ntabwo bari kujya ku ishuri kuko ibintu bimeze kuriya nawe ari wowe ntabwo akohereza umwana wawe ku ishuri urumva ntabwo byoroshye harakonje cyane pe cyane ariko nanone da ibintu birarutanwa aho kugira uba ahantu ashyushye nta kintu waba hakonje hari ikintu da ibintu birarutanwa so mukomeze mudukunde mudushyigikire nyurwa family tv show turabakunda cyane nizayinkoresha telefone muzajya mwihangana amashusho yaba asa neza yaba adasa neza muzajya mwihangana pe ariko soon vuba cyane bidatinze ndahita ngura agakamera ka vlog sigisiti ndahita mvugura agakamera ka vlog gusa uza agakamera keza cyane umuntu yakoresha ni ukuri mubyandike muri comment noneho nzagenda ngahahe ninjya no kukagura tuzanajyana tujyane muri mall tujye kugashaka dushaka turebe ukuntu kitwa tukagurira ibikoresho byose ubundi tujye tugakoresha sibyo umva mana yanjye nihanganishije abantu bose bagezweho n'uyu muyaga ukabasenyera bakabura umuriro cyangwa se abantu barwaye noneho umuyaga wamukubita hakumva guhumeka biri kwanga mwihangane mukomere iyi ni Amerika ntago ari hose biri ariko ubu ngubu byakaze burya ikintu kibaye bagahagarika n'ishuri ry'abana akazi kagahagarara urumva aba ari ibintu bitoroshye ariko vuba biraza kugenda neza ahubwo nkanjye nari wari urwaye nari maze gutakaza ibiro byinshi cyane bigiye gusubiraho hari igihe ibintu bari umva hari igihe ikibazo gitera ikibazo gikemura ikindi kabisa buriya nibwo ndi kubibona hari igihe ikibazo gikemura ikindi niba abaye sinowe tukibera mu nzu turi guhomba amafaranga abana bagahomba amasomo ariko nanjye nkabyungukiramo ngasubizaho ibiro nari natakaje ubu ndi kuzana akabaraga nkarya nkanywa ngasohoka ndi umusore meze neza akabiri kagarutse noneho azinjira mu kazi k'abandi meze neza nkomeye nakize akabaraga kaje reka tujye twitekera ibyayi twinywere twishyuhirize amata tunywe none twabikoraho iki ko sinowa yanze nta kundi ariko mana yanjye sinowa ni ibindi pe ni ukwicara muri salo kureba tv wiyoroshe ikiringiti ndaje ejo nzabibereka sibyo ejo nzabibereka ukuntu wicara muri salo wiyoroshe ikiringiti uri kureba tv imbeho ihari kandi mu by'ukuri unifubitse wambaye n'umupira ariko byakaze nahitiye ubushyuhe mu nzu ntacyo waba ukimaze aba ari bukeya ari buke cyane nkuru urimereye nabi nkuru uracyamereye nabi nabona nakira neza ariko ndaza gukira ngaho rero bayi ndabakunda cyane ni ukuri bantu banjye bantu bacu banyurwa family tv turabakunda cyane Imana ikomeze ibarinde mukomeze mukore subscribe comment na share na like ntimwibagirwe kandi niba uri mushya ahangaha nakurarikira kuzahora ugaruka nawe ukore subscribe
ibintu byacu bijye bikugeraho ku gihe no kuri ibintu byose byose ahangaha abari byiza cyane nta negative tugira nta bintu byasubiza umuntu hasi tugira nta gusebanya nta ki no kwiganirira nyine umuntu no kugana ku buzima busanzwe life iri hano hanze gusa nyine nibyo umuntu agenda acamo bya buri munsi nta negative tugira ntawe dukomeretsa nta muntu tubangamira no tubangamira ajya bitwandikira tubikosore ariko ntago ari cyo tuba tugamije mu byukuri ngaho sawa ndabakunda mukomeze mugubwe neza abari hano muri Amerika umva mube mu mazi yanyu amahoro abari muri Afrika namwe mube y'amahoro mu bice bitandukanye bya aho muherereye muhaba amahoro turabakunda mukomeze mubane natwe.